Ndetse sha, iyo mwigize ngaho. Kuko twakoze. Muzongere noneho. Ubundi ubu ntabwo ari mwe mutwaye amafaranga y'abana twa. Imbere vuba, wihutese. Zana irangamuntu, muginga favo, kuramo. Yewe Orena, do ni ba bajura banyibye. Dore nayo ya shakoshi yanjye, zana none aha ngaha ndebe n'amafaranga yanjye. Ntabwo mwavuga ngo ntabwo muri abajura. Mana, wowe usobanura ukuntu birukankaga batubwira amafaranga Wowe 200 dusanga tuzuye, bita mbarasa. Mbega ibijura! Bita mbarasa vuba vuba. Ukuntu byonyine baduteraga. Bavuze kuti. Ntabwo baratubegera. Bavuze kuti Baratubegera. Ariko njye ndumiwe muri. Niko duhuye n'umuntu aduha ino sakoshi, ukimutwaye kwa meri wiwe, ntabwo turi ibisambo. Agiye bwa mbere umbonye. Mukadutera Ubwa mbere duhuye. Abakobwa barababeshya. Abakobwa ntabwo tubazi. Ugiye gutuma badufungira ubusa, muri kutubeshyera. Mwahita mutubeshyera, twebwe muratuzi twebwe. None se niba mutuzi, twebwe twitwa abandi? Twese twe turi bande, twitwa abandi niba mutuzi? Mwumve musheke mbabwire, sibyo? Umva se, noneho amafaranga ngaya, umva, yende nyabatuzi, sibyo? Tugiye kubajyana kuri brigade tubafunge. Noneho nyuma yo kubafunga, ejo. Ejo muzaza. Saa polisi, muzaza kuri polisi mutubwire mwabuze niko we. Ntabwo mwavuze ko mutarabajura? Mwavuze ko mutarabajura? Ntabwo turi abajura. Wowe. Afande, njye ntabwo ndi umujura. Ntabwo wavuze ko utari Njye umujura? ntabwo ndi umujura, afande. None aya mafaranga ni ayawe? Aya mafaranga ntabwo ari nyirayo. Rero amafaranga Subizamo noneho ugenda shakoshi. Uri umugore wowe, uri umugore wowe, ntabwo ari wowe umugore mpiga. Afande, njye ntabwo ndi umujura. Iyi shakoshi ni yanjye, yitwa nde hasi? Isakoshi ntabwo nzi ahantu yavuye. Ntabwo uzana yavuye? Ntabwo nzi. Tegeko usanga. Ntabwo uzi ahantu yavuye kandi ariwe wabitwaye. Tegeko usanganye. Iyi phone ni iyawe? Aya ni amafaranga abantu. Afande, amafaranga ntabwo ari ayiwe. Twabona n'ibyanwa gusa mugenda mu muhanda, mwayogoje umujyi wa Kigali. Oya, buretse, buretse, buretse. Ntabwo se nyine. Tubafotorane n'ibi. Rambya. N'ibi bintu. Fata n'iyi telefone. Nabikoze, afande. Rambya se. Nabikoze. Nta soni, turaje tubafatire ibyemezo sha. Nimwe mwazengereje karitsiye. Mwabateye n'amabuye. Eh? Badutera amabuye birukanka. Njyewe ntabwo ari njyewe. Ibindi bisambo mukorana biri hehe? Mwese ni mwese. Ibindi bisambo mukorana biri hehe? Nawe uri kubeshya. Ntabwo ari njyewe. Muraziranye wowe? Ibindi bisambo mukorana biri hehe? Eve. Mukora mwese? Babwira ko ari bo abasheri banyu. Nawe. Mukora ku giti cyanyu? Hana we. Ye uzi abandi. Abantu bahanganye. Ni ukuvuga ngo bajya kwiba, bava kwiba bakaza kubatereka. Afande, ariko ntabwo twe Ubwo twabizi. ntabwo mwebwe ngo murimo. Ntabwo tubizi, ntabwo tubizi. Tujye kwihisha. None muhura gute? Muhura gute? Ndi guhindukira hano bagahita babaye benshi, bazabuza kugira ngo Amingene basiga njye. Okay. Umva se, mwebwe muzi inyuma y'uyu mukamera. Zana irangamuntu, muginga favo, kuramo. Yewe Orena, do ni ba bajura banyibye. Dore nayo ya shakoshi yanjye, zana none aha ngaha ndebe n'amafaranga yanjye. Ntabwo mwavuga ngo ntabwo muri abajura? Afande. Mana, wowe usobanura ukuntu birukankaga batubwira amafaranga. Wowe 200 dusanga tuzuye, bita mbarasa. Mbega ibijura! Bita mbarasa vuba vuba. Ukuntu byonyine baduteraga. Ntabwo wavuze kuti. Ntabwo baratubeshyera. Bavuze kuti wa. Baratubeshyera. Turataka. Ubundi badufashe twese. Iyi shakoshi niyo babambuye? Okay, sawa. Wigendere. Nawe ni mwebwe turaza kubabwira mwe. We muze Mwakoze kureba.